nagiye kubasuhuza mwese abakunzi bo guteka mwese mukunda mukadukurikira haba abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda mukatwereka ko mudukunda mukunda ibiganiro byacu mbifurije kugubwa neza bahaye ikazi kandi mu kiganiro cya none aho tugiye gutegura imizuzu cyangwa se imishaba cyangwa se plantain ibi rero ni ubwoko bw'ibitoki umuntu ashobora guteka mu mavuta bihiye biryoha kandi rwose nawe nubigerageza uzambwira ngiye gukwereka rero ubundi buryo wateguramo imizuzu ukaryoherwa bahaye ikazi yemwe we ngendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye ikaze nanone hano rero dufite imishaba imeze neza ihiye tugiye gutangira tuyitonora dukuraho ibishishwa hanyuma tumaze kuyitonora tugiye gukurikizaho kuyikata tukayiha forume imeze gutya hanyuma tumaze kuyikata turakurikizaho gushyiraho amavuta ku ziko dutegereze ko amavuta yacu aza gushya hanyuma tuyishyire mu mavuta turategereza rero amavuta agashya iyo amaze gushya tuhita twongeramo ya mizuzu muri ya mavuta tukayikaranga ifiriti
hanyuma rero icyo ukurikizaho no kugenda uhindura kugira ngo ya mishaba yose ishye uri hasi ukayivana hasi ukayishyira hejuru hejuru ukajya hasi ku buryo ihindura ibije gushirira iyo yose ubonye ihindutse brown ihiye uraza kuyarura hanyuma rero amaze gushya turayarura tuyishyire ku ruhande tumaze kuyarura turayireka ihoremo gake ubushyuhe bugabanukemo mbereke ukundi kuntu tuyigenze imaze guhora gato rero tugiye kuyiha akandi ka design dukoresheje ikirahure shyira hejuru n'umuzuzu ukawukanda gutya ubu buryo ikirahure ukoresha tumaze rero kuyiha forume imeze gutya n'ubundi turasubiza mu mavuta kugira ngo yongere ishye neza urabona ko atari ibintu bigoranye ni ibintu byoroshye ugategura imishaba bitandukanye wenda n'uko wajyaga uyitegura
Zongera ukayikaranga amavuta ariko mu gihe gitoya ukayarura. Yambere ikamara gutya tugateka n'iyindi gutya gutyo kugeza yose tuyirangije. Urabona ko ari akadizayini kaba gasa neza da uyitegura. Kuboneze imbere uko rero ko wategura imizuzu iryoshye bibereye mu rugo. Nawe uzabigerageze muri ubu buryo uzambwira uko wumvise imeze. Ndagushimiye rero nkwifurije ibihe byiza. Icyo nagusaba ni ugukora subscribe niba utarayikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibindi biganiro bitandukanye Hot 250 TV ibagezaho. Bye bye. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.